Yes, ashimwe bene data. Twongeye gushima Imana muri aka kanya. Imana iduhaye umwanya kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ryayo. Reka mbere yo gutangira tubanze dusenge. Mwami Imana yacu, Mana nziza, Mana igira neza, turagushima ubwiza bwawe, ubuntu bwawe, urukundo rwawe. Turagushima kubera yuko tutari impanuka imbere yawe. Waradutekereje mu bitekerezo byawe, uraturema, uturema neza, uturema mu ishusho yawe. Utugenera umugambi wawe kugira ngo tubemo umunsi ku wundi mwami. Ibishoboka byose urabikora kugira ngo tubashe kuba muri uwo mugambi wawe. Tugushimiye aho ugejeje ukora, tugushimiye uyu mwanya n'uyu munsi. Umunsi wo kuwa gatatu wagennye Mwami Imana kugira ngo ubwoko bwawe buteranye bwumve ijambo ryawe. Twishyize mu biganza byawe, rero duciye bugufi, utuganirize, udufashe muri aya masengesho. Ibyo dukora byose ibyo guhesha izina ryawe icyubahiro. Kweretse buri muntu wese uteze amatwi iri jambo kugira ngo ribe rimukiza kandi ribohore umutima we. Amaraso yawe nakomeza dutwikire, Mwuka wawe wera agendane natwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe bene data. Nongeye guca bugufi imbere y'Imana nyishimira uyu mwanya impaye wo kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo muri izi ntangiriro z'uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe. Umwaka Imana idusezeranyamo ibintu byinshi kandi byiza. Uyu ni umwaka Imana yatubwiye ko ari umwaka wo kutugenderera, umwaka wo kugendererwa nayo buri muntu wese ku giti cye bitewe n'ikigero ayishakaho, ayishakamo, ayitegerejeho. Insanganyamatsiko y'umwaka murayizi, iratubwira ngo hahirwa uwizeye kuko ibyo Umwami Imana yamubwiye bizasohora. Icyo ni cyo turiho n'amagambo yose tuganira naho ngaho ari. Uyu munsi rero bene data, Imana yashyize ku mutima kugira ibintu bikeya tuganira bijyanye n'iyo teme cyangwa n'iyo nsanganyamatsiko, bidufasha kugendana n'Imana muri aya masengesho by'umwihariko twatangiye. Muzi ko twatangiye amasengesho y'iminsi itatu yo kwiyiriza, amasengesho yo kugira ngo twegere Imana. Icyo Imana yashyize ku mutima rero kiravuga ngo ukwizera kuzakubesha mu mugambi w'Imana. Icyo ni cyo tugiye kuganiraho muri aka kanya. Kwizera kwawe niko kuzakubeshaho mu mugambi w'Imana. Mwene data, nagira ngo nkubwire, Imana iri mu muntu nkuko tubibona mu itangiriro. Ntabwo turi bubisome yenda mu itangiriro mu gice cya mbere umurongo wa 26 no gukomeza. Imana yafashe icyemezo iravuga ngo turimo umuntu kandi tumureme mu ishusho yacu. Yafashe icyemezo cyo kurema umuntu. Irema umuntu rero yari namuteganyirije umugambi. Ni ukuvuga ngo hari ibintu bibiri: hari ukurema umuntu no gutuma aba mu mugambi wayo. Aho niho ruzingiye. Icyo ni cy'Imana yagennye. Yaremye umuntu atagomba kubaho nabi, atagomba kubaho arwaye, atagomba kubaho ashonje, atagomba kubaho akennye, agomba kubaho mu mugambi w'Imana. Kubaho mu mugambi w'Imana no mu bushake bw'Imana bivuze ibintu byinshi. Ko twebwe tuvuga kurwara, tukavuga gukena, tukavuga ibibazo, kubera ko ari byo tubonesha amaso. Ariko utwo ni utuntu duto cyane ugereranyije n'umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ni mugari, urimo byinshi tutanazi. Ariko ubushake bw'Imana ni uko tuba muri uwo mugambi, tukaba no muri ubwo bushake, kugira ngo icyo twagenewe Imana yatugeneye tukibemo. Impamvu tubaho tuguwe nabi, impamvu twumva tutameze uko dukwiriye kumera, nuko nyine twahushije uwo mugambi tukaba tutari mu mugambi w'Imana. Uyu munsi rero ikintu Imana yashyize ku mutima ni ikivuga ngo kugira ukwizera. Ukwizera niyo tike izakwinjiza mu kuba mu bushake bw'Imana, mu mugambi w'Imana, bityo ukabaho uterereye. Kutabaho mu mugambi w'Imana ni akaga.
hari ibintu bimwe muri insanganyamatsiko turimo tuvuga dukwiriye kumvikanaho. Icya mbere nababwira, umugambi w'Imana ntubeshwamo no gukora cyane, ahubwo ubeshwamo no kwemerera Imana ko ikugezamo. Kandi data, nta kintu ushobora gukora mu bwenge bwawe, mu bushobozi bwawe, mu mbaraga zawe, mu byo wize kugira ngo ujye kuba mu mugambi w'Imana. Kugira ngo ube mu mugambi w'Imana, ube no mu kimanisha igushakaho, ni ukwirekura, ni ukwirekurira Imana y'ubwayo ikaguterura ikagushyira aho yakugeneye. Ntabwo rero ari imbaraga za kimuntu, ntabwo ari imbaraga z'ubwenge zikwinjiza mu bushake bw'Imana cyangwa mu mugambi bw'Imana, ahubwo ni ukwirekurira Imana ukireka Imana y'ubwayo ikakugeza. Ikindi nababwira nuko ukubayeho imibereho yawe, waba ubayeho neza ukabubona ntacyubuze, ufite amafaranga, ufite inshuti, ufite buri kintu cyose, cyangwa se nta n'icyo ufite urakennye, ukubayeho wowe ku giti cyawe uriyiza ukubayeho, ntabwo ari ibyo byitwa kubaho mu mugambi w'Imana. Kubera ko ushobora kubaho bigaragara kubayeho neza, bigaragara n'amaso y'abantu, ushobora kubayeho nabi ariko atari mu bushake bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ibyo urebesha amaso ntabwo ari byo forcément, cyangwa ntabwo ari byo bishobora gutuma utira conclusion cyangwa ufata umwanzuro wo kuvuga ngo ndi mu bushake bw'Imana cyangwa sindi mu bushake bw'Imana. Ikindi, uko wabubayeho kose, uko wabubayeho kose ariko uko kubaho kwawe kutari mu bushake bw'Imana, uri mu kaga. Byaba bigaragara yuko we nta kibazo ufite cyangwa ugifite, ariko ibyo bintu bayemo n'ukubayemo ubushake bw'Imana butabikandagijemo ikirenge cyawe, ni akaga gakomeye cyane. Kandi nta kindi kintu Imana igushakira, igushaka ko uvamo hagakorwa ibishoboka byose ukirekurira Imana, Imana ikagushyira mu bushake bwayo. Ikindi ni uko iyo uba mu bushake bw'Imana, iyo koko uri mu bushake bw'Imana, Imana ubwayo iraguhamya, iraguhamya. Tujya tubibona mu gitabo cya Yobo, uburyo Imana yahamije Yobo, Imana iraguhamya. Ibyo turanabisanga, tubisanga no mu Baheburayo, mu Baheburayo igice cya 8 umurongo wa 2, Baheburayo igice cya 8 umurongo wa 2, cyane cyane niho ndi buvuge kubera ko turimo turavuga ku kwizera. Igice cya 2 kiravuga ngo icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite uguki, ukwizera. Ndavuga ngo iyo ufite ukwizera, uko kwizera akaba ariko kunakujyana mu bushake bw'Imana, Imana iraguhamya. Izo ni ingingo ngira ngo tubashe gusobanukirwa, kugira ngo icyo twinjiramo, icyo turimo tuvuga tubashe kucyumva. Ubushake bw'Imana kandi ntabwo buremwa n'umuntu, ntabwo umuntu ayuburema akoresheje ibyo abona mu buzima bwe busanzwe ngo yiterure ubwe yishyire mu bushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana nk'uko nababwiye buturuka mu kwirekurira Imana, Imana ikaburema muri wowe ikoresheje ibitagaragara. Aha ngaha niho ruzingiye nagira ngo mu byo turimo tunaganira mu byumve, kuba mu bushake bw'Imana, kuba muri bya bindi wabuze, kuba mu mahoro aturuka ku Mana. Kubera ko mu bushake bw'Imana, iyo uri wayo mu bushake bw'Imana, waba muri duke cyangwa ari twinshi, uranezerwa kubera yuko ibyo byose urimo n'Imana iba bigushyizemo, biba biri mu bushake bw'Imana. Ariko ubushake bw'Imana ntabwo bukorwa n'ibigaragara, ubushake bw'Imana bukorwa n'ibitagaragara. Kugira ngo winjire mu bushake bw'Imana, iyo tubugezemo tubasha kubona ibyo tugezemo kandi byiza Imana yadushyizemo, ariko kubigeramo biremwa n'ibitagaragara. Ibyo reka tubisome mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 3. Umurongo wa 3 uravuga ngo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana, nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara. Haleluya. Bene data,
icyo nababwiye ngo kuba mu bushake bw'Imana niho ruzingiye niho dukeneye ibintu byacu byose niho icyo twabuze cyose tukibona ariko kugira ngo ubwo bushake bw'Imana icyo kitwa ubushake bw'Imana ndi mu kazi ese ako kazi kari mu bushake bw'Imana ndi mu murimo ese uwo murimo uri mu bushake bw'Imana ndi mu rushako ese urwo rushako ibyo ukora byose biri mu bushake bw'Imana ibyo tubibonesha amaso ariko kugira ngo biremeke biremwa n'ibitagaragara ari naho bitugorera kuko Imana idusaba kunyura muri ibyo bitagaragara no kwizera ibyo bitagaragara kugira ngo tubashe kugera mu bigaragara aho bitugorera rero kuko twamenyereye ibigaragara turi abashaka ibimenyetso tugashaka n'ubwenge dushaka kugera ku byo twifuza ariko tunyuze buri gihe mu bigaragara ariko ihame ry'Imana ritubwira ko ubushake bw'Imana bugaragara bubanza kunyura mu bitagaragara aho nagira ngo humvikane neza icyo nshaka kuvuga nuko kugira ngo twinjire mu bushake bw'Imana uko kutagaragara ibyo bitagaragara nicyo bita kwizera niko kwizera twizera ibyo bitagaragara bitwinjiza mu bigaragara ariko iyo ushatse kugira ngo ugere mu bigaragara biremwe n'ibigaragara ntabwo bishoboka kubera ko uyu murongo w'Abaheburayi igice cya 11 umurongo wa gatatu uratubwira ngo ukwizera niko kwatumye twemera ku isi n'ijuru byaremwe n'ijambo bityo ibigaragara bikaba byaraturutse mu bitagaragara bene data kugira ngo nisobanure neza ubyumve nuko uku kwizera turimo twigishwa ijambo ry'Imana ratubwira ngo hahirwa uwizeye kubera ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora ibyo umwami Imana yatubwiye bidusaba kwizera ni ibintu ubundi busanzwe bigaragara nk'ubupfu bigaragara nk'ubusazi situation urimo urayireba imitekerereze yawe ikakwereka yuko kuyisohokamo bidashoboka ariko ndagira ngo nkubwire birashoboka kandi bishobokera uwizeye iyo wemeye yuko ibigaragara biremwa n'ibitagaragara ibyo bitagaragara ukabyizera ukwirekurira Imana ukizera uzabibona bishohora kandi kugira ngo ubashe kubinyuramo satana gutera ubwoba nagira ngo nkubwire umunyabwoba ntashobora kwizera umunyabwoba ntashobora kwizera niyo mpamvu tugomba kwirinda ubwoba niyo mpamvu tugomba kureka ubwoba tugatumbira icyo Imana ivuga dufite ahantu tugana tuvuga tuti ese ibi bintu ndimo ni ubushake bw'Imana niba atari ubushake bw'Imana kugira ngo ngere mu bushake bw'Imana iteme ni irihe iteme ni ukwizera kunyambutsa mu bitagaragara binyinjiza mu bigaragara rero mwene data ndagira ngo nkubwire icyo kintu ubona imbere yawe kidashoboka Imana yakubwiye cyangwa wasomye mu ijambo ryayo kora kuri ijambo ari amasezerano Imana yaduhaye ndagira ngo nkubwire ko gishoboka ariko kugira ngo gishoboke hari uruhare rwawe rwo kugira ngo winjire muri icyo kitagaragara hanyuma ugere ku bigaragara muri Bibiliya dufite ingero nyinshi zitugaragariza abantu bakomeye muri Bibiliya bigaragara yuko kwizera nako kwagiye kubatsinda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko Imana ikabatabara ntabwo turi buzivuge zose ariko ni nyinshi tuvushe nk'urugero rwa Ezekiyeli Ezekiyeli igice cya 37 umurongo wa kane cyangwa duhereye no kwa gatatu Ezekiyeli 37 uyu murongo wa gatatu duhere ku murongo wa gatatu ijambo ry'Imana ravuga ngo maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami Uwiteka ni wowe ubizi umvise iri jambo Ezekiyeli yashubije mu by'ukuri yaratsinzwe yatsinzwe n'ukwizera Imana yamufunguriye umuryango kugira ngo yizere kandi avuge yature yuko ibi bintu bigaragara ko bidashoboka kuko bishoboka Imana arayisubiza ati umva mana jyewe nta kintu nabivugaho ni wowe ubizi ariko Imana kora ko iba hafi yacu buri gihe ikabona intege nke zacu ikabona no gucika intege nke zacu no gusubira inyuma kwacu buri gihe iradutabara irangije iramubwira iti ngaho ntabwo ari uko wagombaga kubivuga ahubwo bivuga uko wagombaga kubivuga Imana yavugira iti hanura vuga ubundi yagombaga guhita hanura kubera ko Imana yari imaze kubimubwira kandi bikaba ibyo rero niko tugenda dutsindwa mu kwizera
ukwizera n'ubusazi ukwizera impamvu ari ubusazi nuko ari ukwizera cyangwa kwemera cyangwa gufata ibintu ubundi bidafatika utanyuzaho ngaho ntabwo wagera ku kigomba kugeraho n'ikimana irimo idusaba uwo numwe imana yatabaye ahandi dusanga muri Matayo gice cya 14 ntabwo tubisoma igihe Petero yabonaga Yesu agenda hejuru y'amazi yagize ukwizera ashaka kwinjira muri bya bindi bidashoboka ashaka kwinjira muri bya bindi bidafatika ariko agezemo hagati atakaje ukwizera ararigita arigise atakira Yesu Yesu amufata akaboko uko niko tugendana bene data ntabwo ukwizera ushobora kuzakugera yindi jana ku ijana ariko turasabwa kugerageza uko Imana inatubwira ngo ukwizera mbasaba nukungana byibuze nakabuto kasinapi nubasha kukugira konyine nzagufata akaboko kandi nkuzamure tugendane bene data turasabwa kwizera kugira ngo tube mu bushake bw'Imana turasabwa kwizera kugira ngo tube mu byo tugomba kubamo turasabwa kwizera kugira ngo tubashe kurekura ibyadufashe bitubuza kwinjira mu bushake bw'Imana ariko hari nabandi bagiye babishobora tufashe urugero rwa Aburahamu muri mwitangiriro igice ya 12 ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana yaraje ibwira Aburahamu imusanga aho yarari iramubwira ati sohoka ngaha va mu bwoko bwawe va mu nzu ya so va naha va mu bushyuhe wari urimo nkujyane hehe ntabwo makubwiye haleluya Imana iha umugisha cyane Aburahamu ngo yahise ahaguruka aragenda ataza aho agiye uko kwizera mwene data ni ukuvuga ngo hari iteme ry'aho yari ari mu Bakarudaya naho agomba kujya Kanani hari iteme yagombaga kwambuka iryo teme nta kindi ryagombaga kurimwambutsa ni ukwizera kubera ko iryo teme ryarimo ibidafatika ibidashoboka hari ibintu Imana ishobora kukubwira cyangwa nawe umutima wawe Imana ishobora kuvugiramo ikakubwira kuva n'ibishoboka ariko kugira ngo wambuke ujye kubaho Imana yakugeneye ntabwo yari yaramubwiye ko azaba sekuruza w'amahanga yabimubwiye yarangije kugenda ukwizera ni ubusazi ariko ni ubusazi bwiza kandi butugeza aho tugomba kugera hari n'abandi benshi Mose nawe yarizeye ava kwa Farawo ahantu yaraguwe neza kubera ko ntabwo destiny ye ntabwo aho agombaga kuba ntabwo ubushake bw'Imana bwaraho ariko agombaga guca mu bintu bidashoboka tene data rero icyo nagira ngo ngukangurire kuri uyu munsi muri iri jambo turimo tuvuga utekereze ahuri naho ugomba kuba hagati yahuri naho ugomba kuba hari ikigomba gukorwa kandi kigomba gukorwa n'ubusazi byita ubusazi kubera ko igikomba gukorwa iryo tomo iyo teme ugomba kwambuka biragaragara nkaho ritahari kandi ugomba kwambuka kandi ugomba kuricaho kandi biragaragara ko ritahari Imana irakubwira kandi ngo ambuka iragusaba rero kwizera ko iryo teme rihari kandi urikandagireho ese urarikandagiraho ntabwo nzi situation urimo ntabwo nzi ikiguteye ubwoba ntabwo nzi impamvu ibyo urimo nawe uzi yuko bidakwiriye byakunaniye kubireka ahari nibyo bigutunze ahari ubiretse wabona wapfuye ariko Imana irimo irakubwira ngo kugira ngo ubashe kugera aho nkuteganyiriza haguruka wambuke ukandagire ku iteme ridahari kubera ko numara kurikandagiraho urasanga rihari aho rero niho dusaba imbaraga z'Imana tukamera nk'aba bakozi b'Imana Saduraka na Meshaki na Abednego bavuze ngo niyatadutabara itanura ryo muri twe turarikandagiramo ariko umunsi barikandagiyemo bagiye gushya babonaga ko ritwika bashya ariko bakandagiyemo bagezemo ntibashya basangamo umwana w'Imana mwene data rero nkwifurije kugira amasengesho meza yo kwiyiriza no gushaka Imana ariko nongera kukurema umutima humura ikiguteye ubwoba nuko ari principe y'Imana ni ihame ry'Imana yuko ikiri buvuke kiravukira mu kitagaragara mu kidafatika ariko
Imana iragusaba kugira ngo ugifate kandi ugikandagireho kugira ngo wambuke. Uyu mwaka ni umwaka wo kwambuka. Ni umwaka w'ukandagira ahatagaragara. Ni umwaka w'ukandagira ahataboneka. Ni umwaka wo gufata ibyemezo bigaragara ko bidashoboka. Ni umwaka wo kwiyemeza bya bindi bigaragara ko bitagishoboka. Ni umwaka wo kudakorera muri twa tundi dusanzwe dushoboye. Ni umwaka wo gukorera mu bundi busanzwe twe tudashoboye n'imbaraga zacu kugira ngo imbaraga z'Imana zidufashe. Umwami Yesu abaho umugisha. Kandi umwami Yesu abongerera ukwizera, umwami Yesu abaha umutima ukomereye muri we, kandi mwambuke muvaho muri kugira ngo mujyaho Imana yabateganyirije. Umwami Yesu abaha umugisha. Reka dusenge dusoza. Mwami Imana yanjye, ndagushima kubwira ijambo, ndagushima kucyo uganirije ubwoko bwawe, kandi nanjye unganirije. Ndagushima yuko uri Imana y'ibihe. Ibi bihe mwami Imana utweretse ko tukwiye kwambuka. Ni umwaka wo kwambuka. Ni umwaka wo kuva kuzenguruka ku musozi. Ni umwaka wo kuva mu bwoba. Ni umwaka wo gufata icyo twatinye. Ni umwaka wo kugushakisha kurusha uko twagushatse. Ni umwaka wo kwemera gukandagira hejuru y'amazi, niyo twarigita uradufata. Ni umwaka wo kwemera kumva ijwi ryawe, niyo twagira ubwoba mwami Imana uradutabara. Ariko ni umwaka wo gutinyuka. Mwami ndagushimye kubw'amatwi yumvise icyo uvuze, kandi ndagusaba kugira ngo ugikomereze mu mitima y'abacyumvise. Ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu, niko nsenze nizeye. Amen. Umwami Yesu abahe umugisha.